Cyane. Wadushebeje, genda wisubireho. Wisubireho. Tuboneyeho no kubwira n'abandi. Ahubwo ikindi, animuke, kuko Abanyakenya bagira inzika. Mana we, iwe yobakira hano. Uje kure ya hariya hantu utuye. Iwe yoharara, araharara. Yoharara. Icyo abikoze bamuhungishije. Bamuhungishije. Gusa ntituziga nimba azagaruka iwiwe muhira. Oya, ibintu bazoza kubyimura, wigumire iyo. Nibyo twadukeka, ariko ntituramenya ntituziga agace nimba bakwimura. Akari ko Ariko ibyo ari byo bamwimuriyeho. byose, ukuntu nariko mbona umujinya bafite, jewe ku gitekerezo canje wo kwimuka. Yo kwimuka. Kamaja nka Gidurayi. Cyangwa ukaja Kasarani. Cyangwa nka Kasarani, ukimuka kubera Nawe ko ukiri muri iki aba bantu kitengera. bagira inzika, ukiri muri iki kitengera. Ufite ikibazo gikomeye. Uracyafite ibibazo bikomeye. Bikomeye, bikomeye. Genda wimuke. Barakuvuga, kukuvuga iho ni wowe wabyiteye. Turakuvuze, turakuvuze, ariko tunakuwonya, tukongere. Tukongere, nimba unimuka, naho ugiye ugende wera imbuto. Ugishijana n'ingeso nziza. Kubera ko nibiba kabiri nsubira caha kabiri gatatu no gupfa uzapfa. Bazama hano ipine ryaho ntereza riba kure, riba riri ku mihanda. Amavuta bazama bayagura bagukongeza, uzamugurumira gutya tuba tukubona, kandi uzoba utukisha izina ry'Umunyamurenge. Cyane. Muraho, muraho neza, muraho, mumeze neza? Natwe turaho, turashima Imana, turashima Imana, turashima Imana, turashima n'abantu bake. Turashima Imana, turashimamo n'abantu bake. Kurumva? Ku mazina nk'ibisanzwe banyita Kinoro Angelique. Ku bakeya binjira bwa mbere, turabiyegereje, banyita Kinoro, ndi umugore mu ihema. Ese ni umugore mu ihema? Mu mahema. Ndi umugore mu mahema, ndi umugore w'abana batatu, nkaba umugore w'umugabo umwe gusa, kandi n'undi nkeneye. Awa kabiri. Ntawe nkeneye. Bano baba baje kutwica. Ni umwe, ni umwe, nta wundi nkeneye. Twagiye. Ku mazina ni Jani, ukorera kuri iki kinyamakuru ca Marina TV Official, ariko TV show. TV TV show. Zabaye TV show. Oya, nuko turi mugenda muri ya yabaye itombe. Twagendeye muri ya mbere yabaye tombe, niyo yari yaratugiye mu mutwe ngo TV show. Ubu nyine ni official, ni Marina Official. Niko bimeze. Na kuko yabivuze mugenzi wanje, naje ndi umuvyeyi w'abana batatu, wawuca imbyaro. Uko turabanganya gutya. Ko turaca imbyaro, ibimenyetso byo guca imbyaro ko biragenda bitugaragara. Ni ukuvuga ngo kakuya gatangiye kuza. Byaca imbyaro ndagira kuya. Ngo uzubwira kuya ukoza mu gice kikirabira, none natwe kakuya ni kaba kakatugera, nimba tuba duca, nimba biba bigenda gute, wari wabona kuya mu mbeho, nimba ari byo bimenyetso byo guca byatangiye kuza. Ni ngaho twaduca dubida kuya ko guca. Kakuya ko guca kikaraza. Ariko ako kuya sinzokinora wagakuye. Iwe n'abagore n'umushinga w'iwawe uca ngo uzubwira kuya. Niko bakubwiye. Yewe, niko bavuze ngo iyo uhaye uca ibimenyetso ngo uzubwira mu mubiri, ngo uzamva icuya, ukazumva kurabira icuya mu mubiri, ukazumva nk'umuriro. Ubwo ubuha imbyaro ziba zihuhumuka, none nawe watangiye kumva ko kuya. Akuya kanjemo, akuya karagenda kaza. Oya, abanyabyinshi bo kwirukana ku bana batatu. Oya, kabanze kitonda. Akuya ntikaraza. Kabanze kitonda, kakuye ntako dukeneye ubwo nyine. Leo ni leo. Leo ni leo, leo kuya turakamaganye, kabanze kigireyo. Oya, Imana, ntiturageza akuya mu izina rya Yesu. Dukeneye kubyara. Turacyashaka abana benshi. Benshi, benshi. Kazoza ninigenshi ako nikigera. Kigera ko kabanze kitonda kabanze kukuye. Kitonde, turacyakeneye abana benshi. Eme dutanze mpore ku bantu bitameze neza, pore mukomeze mwihangane. Dutanze mpore n'abari iri iwacu mu ruguru misozi. Bahuye n'intambara. Kino cyumweru cyabayemo intambara zikomeye. Cyane nyine, muri iki cyumweru hapfuye abana benshi. Benshi, benshi. Cya cyumweru gishize ariko. Cya Hapfuye cyumweru abana gishize. benshi cyane. Hapfuye abana benshi, biratubabaza mu mitima yacu. Ariko turashima Imana yuko iki dukomeje twebwe Abanyamurenge tugihagaze, ntabwo tuzapfira gushira. Turaca bihangane nyine, hari ibiriyo byinshi. Ibiriyo byinshi. Ariko Imana yo mu ijuru ibafariji. Kandi ikindi Bakomere. congeyeho, turashima Imana ko batabasohoye muri Minembwe. Yewe, ni ukuri nubwo izo zose zabaye, ariko turi no mu mashimwe. Turi no mu mashimwe. Turi no mu mashimwe, turi mu mashimwe ya Minembwe. Minembwe, Imana ishimwe ko Imana ishimwe ko umwanzi yongeye atatwinjira. Itugarurira Minembwe yacu. Ubu tuyirimo. Tuyirimo muri Uko muba Minembwe. mubona twicaye muri Twicayemo, Minembwe. turahinga, ko bamabona ko twadukora imirimo yose muri Minembwe. Yose, activité zose kizirakora. Imana ishimwe rero yatugaruriye Minembwe. Ubu nyine turi mu Itwirukanira mashimwe. umwanzi. Aragenda na bariya bafashwe harya amateka barafatwa. Imana ishimwe. Se babasize amahoro? Icyo nicyo tutazi, niba ari amahoro bari batari amahoro nicyo Ariko tutazi. Abanyamurenge tugira imbabazi, bazamara bakabababarira yewe. Bababarire. Ariko twebwe umwana wacu yagwa muri mateka bakamwica, mukomeze mubwirize. Ayanjye nta mbabazi, ariko nabo baza babatundika. Tundika Kuko imbwa. kuko ibyo Wirukana twebwe umwanzi. bazafata abacu ntibababarire. Bakabica, ariko mwe Bakabica. mwabafasha mukababarira, muza mwica Mukaza umwanzi. mubabarira. Shusha umwanzi. Muza kandi bariya bo ni na benshi, ntibazanapfa gushira. Abo muzaza mugira amahirwe mukabageraho, muza Muniga. mubatundika. Aho kuraho ijosi rigenda. Kuko natwe iyo bafashe abacu Baza babica. tuzatubabura. Nuko ariko umwanya tugize Imana mukabasingira gutya, kuraho ijosi n'umwanzi. Iyo uhuye n'umwanzi uramwica mbere atarakugeraho. Atarakumara, kuko n'ubundi iyo babatanga Mumbabarira n'ubundi azakomeza iyo gusingira. babatanga bari kubamara. Cyane Mu gihe rwose. mwabatanze namwe mubamara. Mubamare, mugume musunike umwanzi amanike. Cyane. Mana we, uhabwe icubahiro ko Minembwe wayitugaruriye. Ubu Sematama asunika umwanzi karimo, kuko amakaza twama tugahemba. Himba twumve. Eh? Himba twumve. Ni umuhimbyi yewe. Oya, turi umuhimbyi. Ni ukwamba umuhimbyi, ariko Tugahimba turashima indirimbo Imana. ya Twirwaneho. Turashima Imana nubwo twapfuye, ariko turashima Imana Turashima yuko Imana ko umwanzi ataratwinjiranye muri Minembwe. Uyu munsi akaba ababyeyi bacisha muri Minembwe. Turagishima Imana. Uyu munsi twaje dufite inkuru. Inkuru iri hano hanze yayicicikana. None se yashize. Umuriro watse. Mana we! Umugani wa mugani wa abantu b'abayituma muri mu kwatsa cyane imiriro. Oya, watse noneho si amakuru, si niki. Ntabwo ari bimwe Umuriro by'inkabya-nkuru watse. Ngo abanyamakuru ngo turi mu gukabya amakuru cyane, ngo tukavuga ibintu Umuriro Ni watse amakuru hano yizewe hanze. Aha hanze Watse. ahari. Yatangire. Ubu nyine ni amakuru ahari y'umugore w'umunyamurenge wafatanywe n'umugabo w'umunyakenya. w'umunyakenya. Kandi uwo mugabo w'umunyakenya afite umugore. Afite umugore. None ubu nyine umugore w'umunyakenya yasaze, yavuga ngo nimba ari imbugita ngo arica umukongo. Iravuka. Kubera iki? Kubera umugabo wiwe yagiye mu nzu ya wa munyamurenge. Ariko ibintu bimaze noneho bigeze kure. Bigeze kure yeme. Ese tubazatinya abanyakenya? Abanyakenya b'abasazi basaze. Murabazi? Rimwe bagasara batagira umutima. Ese uyu mugore we tuba tuvuga kuri uyu munsi, ese wa mugore we waza ugenda ukama wicara, ukama wumva ngo ujane umugabo w'umunyakenya, wari ubuze umuhungu w'umunyamurenge ujana? Nawe kandi aba banyakenya bazatugirira nabi. Mana we, kabiri se umunyakenya bajanye umugabo. Ni ukuvuga ngo induru ihari hano hanze noneho ntibyabaye iby'umukongo umwe, byabaye abagore b'abakongo. Byabaye abagore b'abakobwa. Hari abavuga ngo arica umukongo. Mutako twozoza muri iki gihugu ngo dushike tubajane ngo abagabo. Tubajane abagabo. Ngo twebwe ntibaza bajana abacu. Yemwe, ngo ariko mwitwararike. twebwe ngo twe turajana abagabo babo. Ngo ese ngo hari Isi umunyakenya ngo yashize, twari isi twabona ngo ku yashize. mugabo w'umukongo. Ni intambara zavutse, umuriro watse, uwo mugore barenze kumufata baramucikisha. Bamucikisha ariko bamucikishe kubera ko Bamucikishije, aba bacu bamujanye mu kandi karere, kuko uwo mugore yavuze ngo aramwica, yavuze ngo aramwica, ngo tuzora bikunda, ngo ari mu kubaza umugabo we ati: "Se wa mugabo we, aya mafaranga ari he?" Wa mugabo ngo akanga kuvuga. Noneho kumbe ngo akaba yari yashize password muri telefone yiwe, uwo mugabo wiwe. Noneho umugore akagaragaza uburyo bwose yinjira muri telefone y'umugabo, bikanga. Kumbe yafunze telefone kubera wa mugore w'umunyamurenge. Ni ukuvuga ngo yari asigaye ahembwa Amafaranga akamaca n'igice, akajana ku mugabo. akamageza wa mugore w'umunyamurenge. Kandi wa mugore w'umunyamurenge afite umugabo, nubwo batari kumwe mu nzu, ariko akorera mu byaro. Noneho ubu nyine aho bigeze twitwararike. Umugabo agiye gukora mu cyaro. Kurumva? Nawe kuraja mu banyakenya, kandi umunyakenya nawe ufite umugore. Afite umugore, nawe ufite umugabo, ariko ngo kubera udufaranga tutagize naho dushingiye, ngo kurazana umugabo ukamwinjiza Ariko mu abantu nzu bagira yawe. n'ubwoba bukeya. Abantu bagira tuzurara bano banyagihugu iyo bakoroganye baba bapfa abagabo. Ibo ni imbugita. Iyo atamba imbugita bazamanja kurwanira hano hanze. Aha. Bazamasohoka bakaja gufatanira Aha. hanze, aha. Noneho Niho izabo none umuriro watse, umuriro watse. Sinzi ngo uwo mugore aragira gute, nimba Ariko- yaba yimukana akagenda burundu, ariko Ariko se umunyakenya yimuke, kuko atamushaka. natimuke aya yimuke. Aramushaka. Aramushaka. Arimukira he? Iyi nduru yabaye aha hanze, induru Ni ukuvuga yabaye ngo uwo mu mugore Kongo, w'umunyakenya Kongo. karakoresha ifoto y'uriya mugore. Aranayifite, yayibonye. Arayifite. Yaranamuzi. Aramuzi, karakoresha ifoto ye kuriya ngo ndasa mbwira ifoto utazomushakishiriza kuri iriya None se foto. Urarinda akoresha ifoto, induru yateje mu rugo rw'iwe se ntibazi uwo ari we? Kera tibabibonye. Babibonye. Ariko noneho aho tugeze bigeze kure. Mana, Aba bagore Mana. b'abanyagihugu Ni urabazi ukuvuga neza. ngo iyo hatabamo abagabo muri ako kanya, uwo mugore yagiye kureba wa mugore w'umunyamurenge ngo hama haba abagabo bazibukira barakinga. Ubu nyine ntituzi iyo abari. Ubu nyine aba yapfuye. Umunyakenya ntaza aje kure ngo ashake ikintu ushaka kure, azamusinga iriya mbugita wari ufite, yari afite mu nzu. Niko bateye, niyo miterere Ya yabo. mbugita yari afite mu nzu akaba ayigucumita. Kandi ntawe woja kumurega. Urarega he? Urarega he? Tubashanye umugabo wiwe. Ntawe woja kumurega. Umugore karabura ibijya hejuru wewe ngo niho ngo akugurire igitenge. Kandi uwawe we yanaguma no kuguha n'ayandi. Umugabo karagukorera mu cyaro aho, wa munyakenya nawe karakwinjiriza. Karagukorera, undi nawe Ubwira aguma yicwa n'inzara. Ubwira abagore babiri, Undi undi nta mugabo n'umwe afite. Hayicwa n'inzara. Yewe, iryo rari ryo rero nyabaki. Ay, ay. Ntidushyigikiye Wa mugore we. umunyakenya. Jewe nari navuze ngo bo bari baze bakuzibagure. Oya. Ni uko turamwica. Uyu munyakenya ntabwo None icyateye abantu- Abanyakenya bo. Icyateye ubwoba nuko bavuze nuko uriya munyakenya ibo babonye ko nyine iyo kwama mushinja gutya. Bakoze umujinya aba bagira. Aba bantu urabazi neza. Nagize ubwoba, ndajuguma nkaza n'amarumva amaguru, nkaza n'amarumva ntitwira amabwiriza. None ngiye ikintu nibaza, uyu mugabo w'uyu mugore umenya aya makuru ataraturazi. Aho yamenye none aragira gute? Kandi mu rugo rwe haba akaduruvayi nyine, urumva Ni ibintu byateye ni urusaku. ibintu byateye urusaku, ni ibintu biri ahantu abantu ubu mu Kongo babimenye, ubu mu Kenya babimenye, Babimenye. induru yabaye muri Karitsiye urwo rugo. yabimenye. Muri karitsiye Urumva? yose inkuru imeze gutya. Ni ukuvuga ngo umugabo iwe, urumva umugabo naza. Noneho si n'amakuru ngo muri karitsiye ngo turayahisha. Oya. Oya, si n'amagambo kandi Ni ngo amakuru tugiye kuvuga ni amagambo. Igipangu cyahuruye abantu. Ni isi Abantu yose barahurura. yahurura. Turahurura twese, turahurura hano gusa hazapfa kumvikana induru. Tuzi umenya ngo bavuye Bavuye. Uzava bakokoma bakagusoma. Abogeza, abatabara bose bahurira. Noneho gano caza kintera kakajinya ukamamanya kenya kibara igwamba ngo Wakongo walikuwa wanajifanya. Ngo mnajifanya nini? Ngo ni watu wa kuomba. Sasa sasa hivi mnabeba wazee wenyewe. Ngo mwanze kutupea hao wenu na sisi. Ndavuga ati Mana muhagarare ku kanwa kanje, kuko nimvuga abanyakenya bompitana, kuko naza numva ukuntu bari umujinya nobasubiza, kandi simbasubiza wa mugore w'umunyamurenge niwe uri mu makosa. Yari ari mu makosa hariya, nta ruvugiro rwari ruhari. Nta ruvugiro. Nta ruvugiro, kuko bamufashe gutya live. Live gutya. Gutya. Bamusingira. Umugore w'abandi Kandi jewe baramusingira cyangwa gutya. kintera umujinya ni kimwe nuko ba banyakenya bazaje kuvuga abakongo twese bakamadukubira mu katebo kamwe. None ni abakongo nyine. None se twese twabajanye? Bavuze uyu mugore bakavuga ati uyu mugore wajanye umugabo w'abandi reka hano. Oya, Ariko no, mwariko muhurira no ku muhanda bakamba ngo na nyinyi ngo munaanza tena hiyo tabia. Ngo tutawarudisha. Batashe. Mukene ngo dutashe intambara zikicuzuye muri kiriya gihugu hejuru y'abagabo b'abanyakenya. Noneho ikibazo hano muri iki gihugu naco, uriya mugore ashobora kugira umujinya, uzi ko ngo barimo gutumana amapepo yo gutuma ukamugora amapepo ukaza utakataka hanze. Bitsindwe mu izina rya Yesu. Ni ukuvuga Kandi ngo uwo mugore- kandi gabano bizerera mu manani, mu birozi cyane. Mana ya Muri ibi bintu Isiraheli. ngo kwa Ngo bazama muganga. baje iwabo. Iwabo ngo. Jewe nigeze mbona uwo duturanye mu gipangu, noneho sinzi umuntu wafashe nimba ari abana ko kudusigira undi mwana akambura undi mwana pampasi, ahita ku muryango we. Wa mugore aravuga ati ibi bintu tuzora bikunda, ubu ni uburozi banzaniye ku muryango. Ni ukuvuga ngo nyina w'uyu mwana wazanye ino pampasi ni uburozi. Yaje kuntega. Ntabwo yaje gutega pampasi yaba inkari z'umwana wiwe, ahubwo ni ibirozi yaje kuntega ku muryango. Atababwira ikintu nukora. Umva ko batagira Jewe kwizera. Ndamujana ino pampasi kwa muganga. Kwa muganga. Noneho nibarangiza, nimba ari umwana aragwara ibisebe, kurumva atari amatonyoka atonyeka ibisebe, nimba azoba ari umwana atari nyina wabikoze. Ati kandi nimba ari uburozi, wa mwana arapfa wari wambaye ya pampasi. Niko bateye ariko. Wibaza ko ico kintu umuntu wabyaye w'umubyeyi ugambira ico Umubyeyi. kintu, ni ukuvuga ngo ubuzima bw'aha muri iki gihugu Ni uburozi, ni ukwica. Ni uburozi, ni ukwica ibo kwica Bagufatiye mu umuntu, makosa. Ni nko kujya ko kwica inyama. Keretse ukagira amahirwe nyine polisi ikagukiza abana mu Iyo akugeze ari kwiza kugera ko yarabaye intumbi. Aho uza wiba n'ikirato bakatwika. Bagatwika ikirato cya 200, Utagira bakama bakubitira akabiriti gutyo, bakama polisi ikaza igatora umuyonga ikajana. Kujana muri morgue. Kurumva amagufwa. None se nkanswe ngo wajanye umugabo w'umunyakenya, zateye induru, bitera induru. Tuboneraho no kubwira abagore, yemwe, mureke twifate. Noneho byakabije ahantu Byakabije. Turi mu kuvuga amakuru ngo abanyamakuru twagize amakuru Ngo menshi, twagize amakuru ngo turi mu menshi, kuvuga ibintu bimwe na bimwe bitatureba. Ariko ibyo bintu Ariko ibyo yewe, bintu biteye ubwoba. Yewe, biteye ubwoba. Uwo mugore yaza atitira ntambeho ihari, izuba rihari. None uwo ariko bari kubona bari abantu bangana kuriya. Isi yari yakose, isi irakoka. Irakoka, abantu bose Hejuru barakoka hejuru y'umuntu y'umugore umwe. umwe ufite umugabo. Ese kurambwira ngo uyu mugabo we n'ubundi naramuka N'ubundi ntacubatse, ntacubatse, kubakaho birashira. Arubakira ku gitsure. Ntaco naco, nta gitsure yubakiraho. C'umugabo. Ntaco, uwo byarangiye. Oya, aramubabarira. Aramubabarira umugabo wiwe, aramubabarira, ariko naramubabarira n'ubundi rwa rugo rwabo tiruzomera neza. Azakomeza amubwira ati: "Se ndaje mu caro se tufite umunyakenya yasigaranye?" Ntazongera kukijamo. Uyu mugabo agiye kuva mu caro burundu. Azaba hano nazo uzagenda bikanga, azaza amubwira ati: "Kururaga za faranga z'umunyakenya tuzirirega hano." Aya, urugo nta rugo, sinzi rwobaho kuko rutobaho. Ni ukurusengera, ariko uyu mugore ateye nubwo ubwoba. Mwamubona twatuvuga zino nkuru, ariko biteye ubwoba. Yemwe, twabonye ibintu biteye ubwoba, tuba Biteye ubwoba. twishisha Nibwo bwa mbere mu twari tubonye ibintu Umunyakenya. nk'ibyo ngibyo. Umunyakenya gutya uzaza Induru uzaba ikaba. imbuga ita gutya Induru wacometse undi ikaba. muntu. Twari dutura tubyumva gutyo mu kimwe, ariko twari tutarabibona gutya. Oya, twari tutarabibona live, twari tutarabibona. Ni ukuvuga ngo bavuganaga mu ibanga, mu ibanga, mu ibanga, noneho tukumva amakuru natwe nk'uko nyine twaba tuyavuga. Kujya abagore muza mukora iperereza neza neza, ugasanga nyine ikintu ukuntu ukija tuzi buriya akanya gutya akuramo password ntajye nko muri douche, ukaba wikoraje kureba nimba ari we yabonye uriya mugore, Uwo muntu abona chat z'ukuntu baba bavugana. Hey! Umuriro watse, isi Yamukurikiye. yashize. None mwihangane, mwihangane. Mwihangane, Ubu yemwe. twese turi mu gatebo ka wa mugore. Ubu nyine abanyamurenge twese twagiye mu gatebo. Mu gatebo ka wa mugore. Kibera mwakubwira ati: "Ese muravuga iki ko mukaza muvuga ngo murakijijwe? Mukijijwe ibiki?" Ntaco dukijije. Simwe mushaka abagabo b'abandi kandi mufite abagabo banyu. None se ubwo nibwo bakirisitu? Oya, noneho araba ari bakuvuga ngo ese ko twe tutaza dutwara abana? Ninya yewe. Niko ngo baba tuzatwara abacu, ngo se ko twebwe ngo abahungu babo ngo bacu ngo baza babanga, ngo none gute twe twa tubatwara abagabo? Tibabyumva ibyo bintu. Kandi aho Tibabyumva. byabereye bibi uku nguku, no mu busanzwe umugabo yari n'ikirara, ariko aho byabereye bibi nuko byabaye Noneho mu Kongo. Ikibazo cavutse nuko yabaye umunyamurenge. Nuko yabaye umunyamurenge, si uko uwo mugabo nawe yari yejejwe Oya, cyangwa uko ari none umugore. uko yahoraga aja muri bene wabo abanyagihugu. Ariko aho byabereye ikibazo nuko yabaye mwene wacu. Mana we. Kandi usanga se afite n'ifaranga zimeze gutya. Ntazo. Wowe umubona kuriya waza Ntazo usanga ufite n'ahantu ifaranga. Na hariya ahantu batuye ntazo. Ntazo. Si Ti nyinshi. wowe utuye muri ziriya nzu ufite ifaranga zihagaze Ntazo. neza, ni twa dufaranga dukeya. Nimba yamuciriye kariya gapeti siperi ka 3500 ashobora niko none, ariko tiyoreza Ntago yorenza ako tiyoreza ako gatenge. ngo tiyoreza ngo acegana. Ntayo yogera. Ntagana. Ahantu twahabonye nta hantu twihocagana. Tihocagana keka zona kwa shitani akazihisha. Ariko nimba akazi akora, batubwiye akazi uwo mugabo akora, ariko akora adafite akandi ku ruhande, tikocagana. Mureke kuguma gusebya izina ry'umunyamurenge. Mwadusebeje, twashize. Kandi nimba ari abantu bari bubashwe ni abanyamurenge. Kandi n'abanyagihugu bazaga batwubaha. Bakaza batwubaha. Uzorebe n'umunyagihugu iyo Baranadukunda. yarakubwiye ngo ushakire umuntu ukorera akazi, aza kubwira ngo ushakire umunyamurenge. Urumva ariko dutangiye kwandika izina ribi. Izina ribi. None abo dutangiriye gufatwa gutya, Mana we. isi igahurura yose, abantu bose Isi bagahurura. yashize, isi yashize. Zabaye ibindi bindi. Nuzaza ubona byananzeho kugira ngo ugume udutukishe, uzuze nanone ku munyamurenge. Umunyamurenge aza gufatira ibanga. Aza gufatira ibanga, kandi tugira n'induru no guhuruza Ariko n'ibiki impamvu n'ibiki. bataza ku Bizoshirira mu banyamurenge. miryango, mu banyamurenge biza bishirira mu Mu miryango. miryango tibisohoke. Tibisohoke. Ariko hano Ariko muri Kenya, aba bacu n'induru bazabagera ngo yererererere, ukaza wumva gusa abantu bakazakonkoboka ibipangu, utamenye icabaye. Icabaye. Ukaza wiruka. Ahangaha aba banyagihugu bazodukoza isoni gutya twumigwe. Mana we. Twumigwe, twumigwe, isi itwote. Niba ari mukata gukorera isoni, bazokugira umusazi hano, uzotora za pampasi hano hanze. Niko bateye. Uzoba Uko umusazi bateye. ukiruka ku musozi. Bazamaje iwabo muri Ushago. Usize ibintu bazaja Ese bose guterekera. ni abarozi b'iwabo muri Ushago? Ni ba nyirakuru. Nibo ni abarozi ba nyirakuru. Bose Ba bagira ibihuru abo ba nyirakuru. Sinkuko abakobwa b'abanyamurenge bari mu gutinya abakecuru bakuru bose ni abarozi. Abayobozi b'abanyagihugu baza bashwana ari babiri, bashwanye gutya muri plot bagashwana, azana avuga ngo araje iwabo mu caro akubwira Ngo bazaje guterekera, sinzi ibintu bazaterekera. Ngo sinzi ibintu baza baterekera, uzaba umwigendaho gahoro gahoro. Nose ko ubu bwoko butuye hano hafi yacu ngo ni abarozi bose. Urasanze bamwe bazanibeshera batari bo, bazaterana ubwoba. Ii, nyanubwo. Azanagutera ubwoba agashuha. Hari umugabo umwe nigera kubona yashwanye itera n'undi hafi y'iwacu, akazana avuga ngo arajayo iterabwoba, akanakubwira ngo agiye gutera ko atagiye. Undi abona amabyi ya pusi ya pusi pusi, ngo ni abana b'abanyamurenge baneye. Noneho namamubwira akanwa kari kashize, namubwira ati nimba ari umwana w'umunyamurenge uwaneye, genda umeneho ifu ivuga ngo ugiye kumutwika twika. Noneho ndavuga ati none twarashishitse mwaratuboneye, nta soni, agasuzuguro, umwana w'umunyamurenge yavuye mwahaze imbere y'inzu yawe. Noneho ubwo burozi genda ubukoreshe utwike, nimba ari uwaje mutwike, nimba ari n'undi munyamurenge ashe, uramenya uwahagiye, nimba atari ipusi, nimba ari ipusi nayishe. Yewe yamasara ngo kubera ko ngo ari abaturanyi, ngo ni abana bacu. Bagira iterabwoba Bagira bagira akamaro ko iterabwoba. kubukabya, ariko nta Bagira n'ubwo iterabwoba bw'uburozi, uzi ugira ngo uburozi bwabo burusha imbaraga z'Imana. Ni iterabwoba bagira ngo nta n'ubwo bagira. Oya, baramubwira, uzi ukuntu bazashira uburozi ariko imbere? Aza ashuha yakubwira ukuntu agiye kuja iwabo gushaka Kuzana uburozi kuzana yewe. uburozi, ukamubwira ati urara uramurara hose, muza muja guca mukaza muhura na wa wundi yari agiye Oya. kurora. Twatangajwe n'uwo muntu, yewe, ngo ni umwana w'umunyamurenge, yewe umwana w'umunyamurenge twika. Namubwira ati noneho genda aka kanya tukajya tuvugana utwike umwana usha, turamenya ko ari we. Bana we. Ariko aba bantu yemwe bagira iterabwoba, barakumva turabatinye, ni babi. Ariko ni n'ababi. Ni babi, bagira inzika mbi. Bagira inzika mbi. Tibagira kubabarirana, iba inzika n'inzika. N'inzika. Tutavuganye ntitwavuganye. Ntitwavuganye. Mushobora guturana gutya nta n'uzi yambuye. Mu by'ukuri biteye ubwoba. Turaje Ariko kubwira umwanya abantu. winjiriye umugabo w'umunyakenya. Winjiriye umugabo w'umunyakenya. Yewe. Biragoye. Ni ibintu bitoroshe. Biragoye, mugende mwiyubahe, twiyubahe. Twiyubahe yemwe, mureke tujye duke turyame kare, ni ukuri. Twiyubahe, sinzi impamvu abantu twatwitesha agaciro. Ntawamenya. Abantu b'abagore bazima, abagore Iryo ni irari. bafite abana. Mureke irari, ntaco rimaze, mureke tujye duke turyame kare, bitarimo induru. Ese ko wasevye aho? Usebeye kuki? Usebeye kuki? Kukingana. Niyo aje no kumukira ufite amamodoka, byibuze akamusinyiraga imodoka, akaza yirirwa azenguruka wayikura. Nayiguha. Yayiguha nyine ngo ni wewe ngo bya Ngoja Yesu se. sana. Ngo bya Yesu se. Uworye n'imbwa yorya. Wakoze wanasebye nyine, seba neza. Seba Hakoze neza. guseba ntari ahantu twabonye. Ni ukuri ko Imana biteye uruseba. Wasebye nabi, uri mu bantu twagaye basebye nabi. Twakugaye, turakugaya, turongera turakugaya, ahubwo ikintu gusa watubabarijeho ni uko watutse izina Munyamurenge. Kandi twatukitse, nubwo mwamubona twatuvuga gutya, ariko aha Twababaye. hanze twabaye gusa ngo Twababaye kuko waza wumva worera amaso zo gutya gutya neza, ukarira gutya, ugapfukama ukarira, kuko nka twese twabaye yama dushira muri ka gatebo kamwe. Cyane. Wadushebeje, genda wisubireho. Wisubireho. Tuboneyeho no kubwira n'abandi. Ahubwo ikindi animuke, kuko abanyakenya bagira inzika. Mana we, iwe yubakira hano. Uje kure ya hariya hantu utuye. Iwe yoharara, araharara. Yoharara. Icyo abikoze bamuhungishije. Bamuhungishije. Gusa ntituziga nimba azagaruka iwiwe muhira. Oya, ibintu bazoza kubyimura, wigumire iyo Nibyo twadukeka, ariko ntituramenya ntituziga agace nimba bakwimura. Akari ko Ariko ibyo ari byo bamwimuriyeho. byose, ukuntu nariko mbona umujinya bafite, jewe ku gitekerezo canje wo kwimuka. Yo kwimuka. Kamaja nka gidurayi. Cyangwa ukaja kasarani. Cyangwa nka kasarani, ukimuka kubera Nawe ko ukiri muri iki aba bantu kitengera. bagira inzika, ukiri muri iki kitengera. Ufite ikibazo gikomeye. Uracafite ibibazo bikomeye. Bikomeye, bikomeye, genda wimuke. Barakuvuga, kuvuga iho ni wowe wabyiteye, turakuvuze ariko tunakuwonya, tukongere. Tukongere nimba unimuka, naho ugiye ugende wera imbuto. Ubujijana n'ingeso nziza. Kubera ko nibiba kabiri nsubira caha kabiri gatatu no gupfa uzapfa. Bazama hano ipine ryaho ntereza riba kure, riba riri ku mihanda. Amavuta bazama bayagura bagukongeza, uzamugurumira gutya tuba tukubona, kandi uzoba utukisha izina ry'umunyamurenge. Cyane. Yeme, tuje kubwira abantu bakiya bitwara nabi ku banyakenya. Ubu nyine dufite imyitwarire mibi, urekana n'abanyakenya, ubu nyine dufite imyitwarire mibi. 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 Amakuru Abagore ni abagore. dufite amakuru mabi. Amakuru Dufite mabi. amakuru mabi, abagore b'abanyamurenge, tugende twisubireho. Twisubireho, tube abagore bo mu rugo. Yeme, muzamutera Tunyurwe n'ibintu byose dufite. Ibintu zo. Tuba dukeya. Unyurwe. Tunyurwe. Nugira byinshi unyurwe nabyo. Cyane. Uza wumva nyine ibyo ko ari byo byawe. Ntagiye mu isi biza byuzura. Ahubwo ugira byinshi uzohora ushaka ibindi. Uzorusha kariya gatima, reka kariya gatima gahora karehareha, gakureho. Bona dukeya unyugwe, nubona byinshi ushima Imana, nanone n'ejo nubona dukeya natwo tukunyura. Bananirwa kuja gupagasa, murindira amafaranga y'umugabo w'umunyakenya. Wibaze nawe kico kintu. K'icyo kintu, nta mwana ufite mu nzu, nta ruhinja wawe urera, unaniwe kuja gupagasa, murindire ngo undi muntu aje kugupagisiriza, Yewe, ngo aze n'ibintu aguhe amafaranga ngo byatubabaje. niho ukora. Byatubabaje, biratubabaza. Ibintu Biraturya. birababaje kandi biteye n'ubwoba. Biteye ubwoba Wisubire. kumva ngo umuntu, umugore ngo yasebye hano hanze. Yewe, umugore ufite abana w'umurundi. wa mubyeyi. Ufite abana, ufite umugabo, ufite umuryango. Ufite aho uvuka. Ufite aho Ufite uvuka. aho washatswe. Ufite aho He? Ibi bintu biteye ubwoba, biteye n'isoni. Ubu ngubu nyine kuribaza, uyu muryango uri kugufata gute? Gute nyine? Umugabo wawe warukuruhiye Nawe agufashe arasebye gute? umugabo. Harasebye nyine. Usebeje umuryango, usebeje umutware, ushebeje iwanyu. Ibaze. Nawe ubwawe urasebye. Wibaze. Wibaze nk'ico kintu. Icyo kintu nacyo Twababaye. Ubu turi mu muhana wa Kitengera, niho habereye ibyo bibazo. Turabahonyeje, timukongere. Sawa. Turabashimiye. Turabashimiye abafana bacu. Dukomeje kuza umunsi n'undi, tubazanira ibintu byiza bya buri munsi. Bitari nk'ibi. Bitari Tuba nk'ibi. tuzana ibindi Dukeneye bitari ibibi, twe dukeneye Twari ibyiza. tuje kubwira abantu gusa mureke Bisubiremo. bishi. Bisubiremo. Mwisubiremo, mwisubiremo, turababujije, mwisubiremo. Sawa, bye.